Iyi ni radiyo ya Ruda mukomeje kumva kuri wa murongo wacu musanzwe mutwumvaho. Turagarutse mu kiganiro cyacu, mu kiganiro tugiye kubabagezaho byinshi byinshi bitandukanye, nk'uko nkubutse mu bihugu byinshi bitandukanye aho nari ndi mu rugendo rw'akazi. Rero tuje turi ntari njyenyine, nje ndi kumwe n'umunyamategeko wacu, akaba n'umunyapolitike ku rwego mpuzamahanga. Uwo nta wundi ni Barafinda Fred, akaba yaramamaye hano muri politiki yo mu Rwanda, ndetse akaba amaze no kwamamara ku rwego mpuzamahanga, aho amaze kumenyekana ku mpamvu nziza 200, ndetse no ku 2000 ku rwego rwa Afurika, ndetse no ku 20,000 ku rwego rw'isi yose. Aho nari ndi muri urwo rugendo rero nk'umunyamakuru, kandi nkaba n'umwarimu ngenda nigisha izo mpamvu 200, ngenda mbagezaho n'igitabo cya Ruda kugira ngo abantu bashobore kumenya ndetse banasobanukirwe. Nagiye nishimirwa n'abantu benshi cyane batandukanye, ariko mbere reka mbanze nakire umuyobozi wanjye cyangwa umuyobozi wacu, abanze nawe abanze abasuhuze. Yego yego, murakoze cyane, turabishimiye, tubahaye ikaze mugaruka mu rwababyaye, rwatubyaye, ubwo ni u Rwanda, mukubutse iyo hirya hino, hirya kure hose mu mahanga, ni ukuvuga isi nzima, murayogoje, murayitoroye, murayimaze, muragarutse. Ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane, ndizera ko babakiriye neza, kandi muri uko kubakira namwe mwabagejeho igitabo cya Ruda kibarizwa kuri w3.ruda.tk. Nizere ni nomero yanjye ya telefone warayibahaye, bose bajye bahamagara kandi bakurikire no kuri urwo rubuga. N'igitabo cya Ruda cy'impamvu nziza nyinshi 200 barakibonye, 2000 kubera waragitwaye warakiberetse, n'icy'20,000 warakijyanye warakiberetse. Ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane, nizere ko bose byabaguye neza, kandi nawe urumva niyo mpamvu ugarutse uhetse ibikapu by'ibisubizo. Nimba ufite n'ibikapu by'ibibazo nabyo urabibimbaze, nimba hari n'abagutumye nabo ubabarize rwose, kuko uhasesekaye. Tubahaye ikaze, ubabarize kwa Perezida Ruda, Perezida nyaperezida, the real president, batazababesha ku isi yose, the real president, Ruda president Barafinda Sekikubo Fred, international legal representative and the world investor. Ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane, the general in brain is not general on uniform. Birumvikana uyu ni umujenerali nyamujenerali mu bwonko, apana umujenerali ku mwambaro. Ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane, nizere ko ibyo byose tumaze gusobanura haruguru byagenze neza. Byagenze neza cyane, kuko aho hose aho ngiye kuvuga mu mijyi imwe nagiye ngeramo, barakwishimiye cyane, barambwiye ngo mbasuhuze. Ni imijyi gusa cyangwa n'ibihugu? Noneho ibihugu byose, urumva ko wari uhawe misiyo yo kuzenguruka isi yose, nubwo kera hari umugabo wazengurutse isi yose, ariko wowe ugiye guca agahigo kuko uri umuruda, ufite n'uko witwara nk'umuruda. Nizere ko indege zitakuguye nabi, gari za moshi warazuriye, aho byari ngombwa amato watandukanye, kandi nizere ko bagendaga bakwakira neza iyo hose wasangaga abaruda n'abarudakazi, ndetse aho byari ngombwa n'uturuda duto tutarafata irangamuntu nitwo twazaga kukwakira. Bimeze bite byo? Banyakiraga neza cyane iyo babonaga ifoto yawe ku ibaji yanjye y'akazi, ndetse nabereka ibyangombwa bya Ruda, bahitaga babona ari ibyangombwa by'akataraboneka cyane, ko ari ibyangombwa ndakumirwa. Aho nabishyiraga muri mashini yose yarafungukaga, nkinjira ku mupaka uwo ari wo wose. Nagiye ngera ku birwa, ngenda ngera ku mijyi myinshi itandukanye, ndetse n'ibyaro byinshi nabigezemo, ndetse ngenda ngera ku myaro y'inyanja, aho usanga abantu bari mu buzima rwose banezerewe, nta kibazo ubona rwose, nta bintu byinshi batekereza. Ngenda ngera mu ma business menshi y'ubucuruzi, inganda nyinshi zateye imbere, inyubako ndende, ibyo nibyo nashoboye kugenda mbona. Ngenda mbona aho imisozi bagenda bayigiraho imihanda, bona bakinyuzaho ibicuruzwa byabo. Ibyo narabyishimiye cyane ndetse ndabikunda. Mbona imodoka nini cyane zinyura ku migozi, zinyuraho ibyo bambwiye ngo babyita cable cars, biterura ibintu biremereye cyane, ndetse zikaba na zimwe mu bifasha abantu gukora ingendo mu buryo bwihuse. Noneho wageze no muri Switzerland hose, kuko aho Switzerland mpafite ishoramari rikaze cyane, ariyo mpamvu bumva dushaka kubaka cable cars mu misozi y'u Rwanda hose hano tuzenguruke. Nizere ko naho bakwakiriye neza. Aho narasesekaye rwose, barambonye bakibona iyi karita yawe byonyine cyane. Iyi karita y'abaruda iri ku rwego, uburyo ikozemo byonyine igaragaza umuntu ko ari inyangamugayo, ko uwo muntu nta kibazo afitanye n'igihugu icyo ari cyo cyose. Iyo bakibona bahita bakwakira nta bindi bibazo bindi bagize. Aho rero nari mpari muri Swaziland, Pretoria, aho nari mpari rwose. Muri East Africa narahabaye iminsi runaka, ndetse na Johannesburg naho kuri icyo kibuga cy'indege nacyo, nicyo nashoboye, nacyo nayo nkiriho cyane, ko yo ndi muri kiriya gihugu mbasha gukoresha amato cyane, kuko ho begereye inyanja, ntabwo nakoresheje indege. Narazamutse muri Zambia, ku murwa wabo Harare, naho nari nkurimo ndeba uko iterambere ryabo ryifashe, kandi ndushaho kugenda ntanga kiriya gitabo cya Ruda, bareba impamvu, ndetse impamvu bariho bagenda batangara cyane, bibaza ngo mbese ni koko amagereza ashobora kuvanwaho agasimburwa imirimo nsimburagifungo? Mbese koko imisoro ishobora gukurwaho no muri bino bihugu byacu, cyangwa se bishobora kuba muri ibyo bihugu byo mu Rwanda gusa? Aho narababwiye nti nimuhumure, iyi ni demokarasi yihuse kandi igomba kugera kuri Afurika yose. Ntabwo nagarukiye Zimbabwe gusa, nari Namibia, aho hari nabo hasi rwose b'inshuti z'abaruda cyane, aho muri uwo mujyi wa Botswana, aho hari abavandimwe bacu benshi kandi beza. Zambia aho nari mpabaye, aho Mozambique, Malawi, Angola na Tanzania, aho murumva ko ni hafi hano, urumva nuko nabicuritse, niho nari naturutse ngenda, ariko ndi kugenda mbibutsa zimwe mu ngendo nagiye nkora kandi nganira n'abantu baho ba Dar es Salaam, ku mujyi wa Dodoma, aho nari mpari rwose, ndeba uko ibintu byifashe. Sinahatinze kuko nagombaga kunyura mu Burundi nkomeza muri no mu bindi bihugu, ko nagombaga kugera muri Kenya, nkagera muri Congo, nkagera muri Central Africa, nkagera aho bita Beni muri Nigeria.